Tandukana no kugura inzu Kibagabaga uhenzwe, uze nkwihera inzu nziza cyane. Ni villa house. Nimba ufite budget ya 330,000,000, reka nkwereke inzu nakuzaniye. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nongeye kubasuhuza ariko mbifuriza n'umwaka mushya, ariko nkwifuriza ko wakwinjiramo wigurira iyo villa house nziza umaze kubona kuri kamera yawe. Ni inzu nziza ubona ko iri muri karitsiye nziza, ifite abaturanyi beza. Mu by'ukuri iyo mbikubwiye gutyo ariko kumva n'igiciro cyayo, nibyo biyita ko ari inzu nziza cyane. Muti se iyi villa house utuzaniye ifite igiciro cyiza, idahenze, ingana gute? Ni ibyumba bitanu, buri cyumba kigiye gifite douche na toilette. Ubwo ngubwo salon na salle à manger yo ni ibisanzwe, ariko genda kunzu ukuntu ino nzu ikiranuye, kubera yuko iyi nzu yari bugire ibyumba bigeze nko mu munani, ariko yagiye ayiha ibyumba, buri cyumba cyose ushobora kuba wakwibeshya ko ari nka chambre principale, kandi ikagira na parikingi nini. Reka tunakomezanye yewe twinjirana, nkwereka uburyo inzu yacu yubatsemo. Izi ni za nzu rero ziba zifite ama plan meza cyane adasanzwe, ariko nakunze uburyo yubatse ku butumburuke bwo hejuru. Buriya hari abaza bakavuga ngo ntabwo ari byiza, ariko ibi bintu reka nkubwire icyo bimara. Ibi birinda humidité inzu, kandi mu gihe wicaye kuri rwa rubaraza rwa salon, nabyo biguha view, uba utuye neza cyane. Aha parikingi yo n'imodoka enye, nabibabwiye, ntabwo mbitindamo cyane, ariko tunakomezanya. Muri iki gihe ntabwo bigezweho byo kubakorera ama video maremare ushobora kureba ukarambirwa, turihuta cyane. Mu by'ukuri aha ngaha tuhafite jardin nziza cyane. Ntabwo ushobora kubaka ngo wibagirwe jardin, ariko wakubura amaso nanone ukareba ni white house ziri ku murongo. Yewe, ese wagize ngo nizo hirya ntizigurishwa? Waza wowe ugacagura, niyo mpamvu mba nazikuzaniye. So aha ngaha duhagaze rero ni ama escalier adufasha kuzamuka kujya hejuru, ariko uyu muryango mubona ni uwujya ku ma annexe. Nuza gusura tuzagukingurira tukwereka ama annexe yacu. Ubwo apa ari ibyo byumba, dufite n'ama annexe. Aha ngaha tugeze muri rwa rubaraza rwiza cyane rwo hejuru. Ibyo nakubwiraga ngo iyo wicaye aha uba umeze nk'uri kuri rooftop. Ndagira ngo nkwizeze ko izi nzu zimeze gutya zubatse ku butumburuke bwo hejuru ni nziza cyane, nta nubwo zari zihari mu by'ukuri. Aha ngaha rero tuhafite urugi runini rugari cyane, mu gihe warukubitamo amarido rutanga umucyo mwinshi, cyangwa se ukaba wazimya n'amatara ubwayo, bigufasha kuba ufite umucyo mu nzu. Karibu muri salon yacu na salle à manger n'igikoni. Ni za nzu musigaye mukunda zubatswe ku buryo bugezweho, bumwe dukunda kwita ngo ni open kitchen, open salle à manger. Ariko ndebera ubudasa bw'iyi nzu yacu, ndebera nawe undebere iyi TV stand n'amatara agiye ariho, urebe hejuru y'amatara bita sineka meza cyane, ariko dufite n'andi matara hano ameze nk'imigozi. Ndakubwiye ngo mu Rwanda hasigaye, usibye no kumenya kubaka, hasigaye hari ibikoresho byiza cyane byo kubaka. Nuza kugura inzu uzarebe ku bikoresho yubatse. Iki ni igikoni cyiza cyane, kuko iyo uteye amaso ukareba uburyo gikoze, ukareba aya matara amanitse aha ngaha, ukareba n'aha hasi ukuntu gikoze, ni igikoni kiri mu mwanya wa firigo munini, kiri mu mwanya wa gas cooker, ndetse n'aho kogereza habiri. Inzu yacu rero kuri 330,000,000 wabasha kuyisanga muri Kigali Buy and Sell. Njye Moses, ariko tugiye guhera mu byumba bibiri biri hano hasi, tunakomezanya yewe, ndetse sinshaka kubatindira. Urabona ko iyo tugeze hano duhura n'urugi rurerure kandi runini. Nakubwiye ngo nujya kugura inzu, ubanza urebe ibikoresho biyikoze. Ahangaha rero mpagaze, mfite icyumba ahangaha, tunagihereho. Nitukivamo ndahita mbereka ikindi cya kabiri. Ariko urabona ko ibyo nakubwiraga, ntabwo njya mbeshya abakiriya, ni ibyumba binini kandi buri cyumba kigiye kirimo garde-robe. Banyerekera iyo douche na toilette ikoreshwa n'ibi byumba bibiri biri hano hasi. Urabona ko ni ibintu bisa neza kandi bifitanye isano. Twagera aha turasanga ikindi cyumba kinini. Navuga ngo inzu yagira ibyumba umunani, ariko yahisemo kuyikata neza. Amatara ni yayandi uko mubibona, garde-robe zirimo. Nibura inzu uyikodeshe ahangaha, udashatse guhenda abakiriya, baguha nk'icyatanu cy'idolari nta bikoresho. Reka nkubwire, ufite na stock ahangaha ushobora kuba wakoresha ukaba wayirekipera. Ni umwanya uri munsi ya escalier, ubona ko nawo ari munini. Reka tuzamukane mu kirere. Twazamutse aho tugiye kubereka ibyumba bitatu bisigaye. Ndebera iki cyumba nyamuneka, ntiwibeshye, iyi ntabwo ari master bedroom. Nimba ubasha kubona kuri kamera yawe, hari ibiti byiza bitanga umuyaga. Buri nzu itari kwa kundi zicucitse, ubona ahantu ho gufatira umuyaga. Rebera douche na toilette y'iki cyumba ukuntu ari nziza. Njye nakunze ibikoresho bigiye bifunzemo. Twakomeje kandi uyu munsi simbatindira. Ahangaha duhura n'icyumba nacyo kinini cyiza kimeze nka master bedroom. Ndebe iki cyumba ari cyiza cyane, ni icyumba ubona ko cyujuje byose. Ubwo douche na toilette yo ni urucabana, ibikoresho yaba lavabo yaba toilette ni sawa cyane. Ubwo kandi ubudasa bw'icyumba ngiki twakigiyemo. Ndebera master bedroom. Nimba warebye salon neza, ni nini cyane, wagira ngo ni salon. Iyo witegereje ukabona espace ihari, urubaraza. Nakubwiye ngo gura iyi nzu ujye wifatira akayaga gaturuka mu ishyamba ryawo hepfo. Aha tuhafite mirror nziza ushobora gukoresha uvuye muri douche na toilette, tukagira garde-robe nziza aha ngaha, ndetse tukagira na bathroom nziza cyane. Ubona ko ni nini cyane, ifunze n'ikirahure cyiza, yewe lavabo yo gukarabiramo ni miroir yayo. Urabona ko inzu yacu ari perfect. Reka tujyane kuri rooftop. Twazamutse aho tugeze kuri rooftop yacu nziza cyane, nini, yisanzuye. Ubona ko iri provisoire, ariko hazajyaho cya kirahuri ukajya unywa agacyayi ureba view, ariko unatwikiye ku buryo uramutse imvura iguye itakugera. Ureba abaturanyi impande n'impande. Urabona ko ari ibintu byiza cyane. Reka nkubwire, nimba ukunze iyi nzu, ndabizi ko utakibeshya wayikunze, duhamagare kuri iyo nimero uze wigurire kuri 330,000,000. Ibyumba ni bitanu n'amadushe atanu. Ni hano Kibagabaga. Ndabashimiye kandi amahoro y'Imana abane namwe.